Bena ho bena uwo muntu bamuherekiza mute? Mushumbu uzasoma uhe murongo uzasoma kuzuka. Mwebwe se muzaririmba ko tuzahura ku nyanda y'ibirahure. Uhura na kabutindi. Aho mpure nabo ngabo tuzagenda na kunyanja y'umugezi w'ubugingo nakiza dutandukanya kukurupfu rutagerayo mwari mutandukanye n'ubu ntabwo yari uwanyu muntu uvuga ko ari Rutarama imodoka mutsinda urusinde aho hantu haruhura se harahuyera ako nagerageze mukezwa ko Yesu amaze iminsi ajyana abantu mubireba nta muhungu yatwariye ahangaha ikanombe ku gasaraba avuye kwigushesha ari busezerano uwo munsi saa munani Yesu akamuhitana saa saba n'igice nako saa saba gutyo ntabwo muzi bakoze impanuka ibutare kwitaba bavuye mu mafoto ntabyo mwumvise ntayo muzi yaguye ukata utyo umanutse mu ndatemwa yego ureba imbere rwagitima impanuka ikagwa mu mwana w'umukobwa wari ugiye gusaza kwa shangazi kwa anti batari bafunze bibiliya igice cya mbere umurongo wa mbere itangiriro ry'ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo umwana w'Imana nk'uko byanditswe n'umuhanuzi Yesaya ngo nuko nda gutuma integuza yanjye mbere yawe izatunganya inzira yawe mugarukiraho impamvu nsomye uyu murongo wa mbere w'ubutumwa bwiza bwa Mariko nuko mu byukuri Mariko muntu umwe uko arenye ubutumwa bune Mariko ari wanditse mbere ariko abikora ari ubuntu agiriwe bwo kuba gusa yarabanye na Yesu ariko ari umuswa atarizi uvuga ko ibyo yarazi byari byo gusa yabonye kuri Yesu nk'uko wakurana n'umuntu runaka abasobanuzi ba Bibiliya bavuga ko ibice bye bigera kuri 16 urumva ryo Mariko afite ari byo Matayo yaje nk'ikimene cy'ikimene cyo mu ishuri kize yongeraho ibye 12 abagize 28 agize 28 umuntu w'inditi ndetse wagiye gukora ubushakashatsi akabona n'amasekuruza ya Yesu ati ibi bintu bya Matayo n'umuri cyo bibanze birakomeye ibi bintu urabona ko avumbuye ibintu byinshi n'icyo yakoraga rero cyaramwemereraga mbere yaho kuko mbere y'uko akurikira Yesu yarashinzwe iby'imisoro cyangwa se gasutamo biriya byo ku mipaka muzi ko hari imisoro hano mu gihugu ariko no ku mipaka ariko mu by'ukuri ubutumwa bwiza butangira ariko kinteye gusoma uyu murongo wa mbere bwatangiye handitse nde Mariko barabimwambura ubushakashatsi bwa Matayo bubyara ibice 12 byiyongeyeho bamugira uwa mbere Mariko aza ku mwanya wa kabiri ariwe wagombaga kuba yanditse bwa mbere mutinde kuri iri jambo rivuze ngo itangiriro ry'ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo iri jambo ryitwa ubutumwa bwiza ariyo misiyo mureba yahaye abantu be yahaye intumwa ze iri jambo ubutumwa bwiza evangile mu gifaransa ritangirana gusa n'isezerano rishya guturuka inyuma kuri Maraki gusubira igiriya ku itangiriro nta hantu wasanga ijambo ryitwa evangile ubutumwa bwiza uva ku butumwa bwiza butangirana na Yesu Kristo Imana ishimwe ariko nubwo ntabaho imirongo myinshi Maraki igice cya gatatu ugasanga yarabihanuye yego biriya musanga mu gice cya gatatu ndenda gutuma integuza yanjye izaza ikambanziriza ikanegurira inzira
umwami mushaka azaduka mu rusengero rwe intumwa y'isezerano mwishimana doriraje ninde uzabasha kwihangana ubwo azaza ninde uzabasha guhagarara ubwo azaboneka ko azaza ameze nk'umuriro w'umucuzi n'isabune y'abameshi azicara ku ntebe acura abahungu ba Yakobo abamari mu ifeza acura abalewi abakure mu inkamba ngo azabatunganya nk'uko umuntu atunganya amasaka yo gusura ubwo nuhonozwa amaraki ariko Yesaya nawe yari yabihanuye yego niyo mpamvu ubonye ariwe wazanye ahangaha ubuhanuzi bwose bwavugaga yuko byanga bikunda bitinde bitebuke hazabaho igihe cy'ubutumwa bwiza kindi habeho isezerano rishya Imana nishimwe cyane iri sezerano rishya Nouveau Testament bizanwa n'iki irya mbere riba ryabaye iki ariyo rikuru biba byagenze biti isonye mu Heburayo ibice byaho byinshi cyane cyane cya gatanu n'icya gatatu n'icya karindwi usanga bavuga ko isezerano rishya ngo ryaje kuko irya mbere ryagaragaje umumaro waryo muke n'intege nke zaryo nkabyumvise ntabwo isezerano rishya ryanira totaloma rikuraho burundu irya kera ahubwo ngo irya kera ryagaragaje umumaro waryo muke n'intege zaryo biva ngo ntabwo ryabashije kugera ku ntego y'Imana ntabwo ryashubije icyifuzo cy'Imana ngo Imana ibe satisfait yumve inyuzwe turagendana Imana kuva yare mu muntu yifuje ikintu cyatuma umuntu akiranuka akava mu muvumo yaterwe n'icyaha yakoreye mu ngobyi ya Edeni icyo abantu bita ngo ni ikinkomoko simbavuze yego bihera icyo gihe rero Imana ifite icyo kibazo ariko wareba mu gice cya gatatu Imana ifashe mukurikiye cyane wareba mu gice cya gatatu mu magambo Imana yavuze ubwo yahanaga inzoka n'umugore n'umugabo ni nuko bakurikiranye korari muri hano neza ngo yahanye abandi n'abandi dore abandi mumbajije inzoka umugore n'umugabo nuko bakurikiranye kandi nyine uko bakurikiranye ni nako icyaha cyahererekanijwe transmission nuko cyahererekanijwe kuko icyaha cyateguwe n'inzoka igihereza umugore umugore agihereza umugabo ariko iyo winjiye muri icyo kintu uruhererekane rw'icyaha usanga nubwo bikoze ku mugore yego ariko byatewe n'umugabo kuko umugore yabonanye n'inzoka yahuye n'inzoka wenda otromandi yahuye n'inzoka umugabo adahari murankurikiye noneho mu bibazo inzoka irimo kumubaza cya kiganiro muzi cyo mu itangiro gatatu umugore ntiyaba capable a répondre ntiyaba ashobora gusubiza ibyo abazwa byose n'iki n'inzoka yego kuko inzoka yaforumiraga ibibazo byayo yabiteguraga ivuga ngo harya ngo Imana yaravuze ngo nti abizero muziko ibibazo byasubijwe pardon ibibazo byose byateguwe d'une façon affirmative mu gusubiza barasubiza ngo wi siko mwize ariko ibibazo byose byateguwe d'une façon négative on répond non waba ushaka gusubiza affirmativement ntuvuge ngo wi ni nto cyane ugusubiza ngo si waba ukavuga ngo rien cyangwa non plus cyangwa se jamais ibintu byabajijwe muri affirmation ukabisubiza ujenjetse kandi bashyizemo impakanyi nako paradox bashyizemo impakanyi ubusubije gahora uburyo niyo mpamvu ibibazo byose inzoka yabajije umugore yamucurikaga ashyiramo ikintu cya negation
kandi wavuganye n'Imana abagambira taraho hafi giti kosa ryo kutagendana n'umugore mugikumaze mutse ko utamuzanye musize mu rusengero arimo yita kubashitse doka buriya namwe ndabizi n'imwabazanye mwese bose ariko ubundi buriya ahantu icyo nta tuvuga fete ahantu umugore ari atari kumwe n'umugabo icyubahiro n'igitinyiro nta biba bihari yumvise murabyumvise yemwe ba yemwe ba murabyumvise aye kuva icyo gihe rero ashaka kwihuta cyane mu bintu bigaragaza ko Imana yahise igira icyifuzo cy'ukuntu umuntu yazakira agakira icyo cyago akagira icyo cyaha ni amagambo musanga ku murongo wa 15 witangiro gatatu aho hantu haravuga ngo nzashyira urubyaro rwawe hagati yawe n'uyu mugore ibwira iki inzoka ndushyire no hagati y'urubyaro rwawe n'urwe irya gatatu urw'uyu mugore ruzakumena umutwe tandiske tuwa wowe inzoka urwawe ruzamukomeretsa iki agatsinsino sitadireke inzoka n'abana bayo n'urubyaro rwayo biracyafite un peu de chance pour nous blesser tabahirwe make gusa yo kujya gute yo kudukomeretsa amahirwe make cyane kudukomereza hehe gatsinsino muzi impamvu ariko ishaka nuko ariko kazayekaza kazayija shanka kakayisya ubona mugenda muri isi mukomereka muhura n'intambara tanyuye ntiyanyoye ni munywa yangaya do mwese ni munywa murayakiriye mumva ari munywa yangaya rwose kandi mwihangana inzoka umura tugenda dukomereka turwana intambara ibitwanduza ibiducumuza yego ya nibyo bikomere ntimuzategereza ibindi ariko ndashima Yesu agatsinsi no kukumena umutwe w'inzoka karacyahari buriya amateka avuga yuko ngo ariyo mpamvu uruhererekane rw'abamama bose bagiye babyara babyara intwari ntiriwe ndondora ngo harimo hashakwamwo uwasohoza iryo jambo rya vengeance ryo guhora niyo mpamvu Imana yabwiye umugore ngo ugiye kuzajya ubyara abantu ubabara cyo ni kimwe nzagwiza umubabaro wawe ufite inda unyumvire nawe kubabara ugisama ugisama gisama ugahaga ukaruka ukapfa nabi ugacira muri mushwaro ukayuzura akaguha n'icupuka ryuzuza n'iryashyizemo vazerine n'iryashyizemo umunyu byose ukabiciramo no mu rusengero ugacira kugeza ubwo wumagara ukagira icyo bita sesheresi umwuma anemikaza ari umwana gusa kandi atari umupolisi nibura naho kumbi ngo satani ahantu ari ngo aba yikanze ko wabyara uzagira ate uzahora inzigo niyo mpamvu mubabara niyo mpamvu nubwo ubabara gutyo ukabara kugeza ku mezi 9 ukamufasha hasi ufite tukabona n'Imana ikutugaruriye ariko nyuma y'amezi 9 cyangwa 12 ugasama kandi ku buryo umuntu yose yamenye yari yashinyitse wa moro se yababaraga cyagize gute uyu ntabwo wayoboza umudamu ngo kucyukurikije we ukuntu uyu nguyu ucukije ngo yawukanuje amaso no ati ngomba kubyara sinzi imbaraga zibatera morale kumva wabyara kandi kandi ntabwo uzi niba ari agasirikari niba ari inkeragutabara
Ikironi kinimana yeremeye abadamu yego kwa kubyara kwa ukurikizaho amen boye tisha wanzoka nkwerekesha nangi nkwerekesha mwaza kuturuka kumurizo naturike kugahanga ndagukandagire munda washanowe ndumva ngize batatu bazakumvisha urumva nikize mbwira abadamu ntariko kumucunguzi yavutse muse mwarekeraho ngaho muzimba mu buterekeraho ngaho kandi umucunguzi yarabonetse uzahora inzigo yarabonetse impamvu muterekeraho ngaho uko akeneye bamufasha mana ishimwe yane gumfite hano nuko akeneye haleluya akeneye abamufasha akeneye abanyuri burasirazuba n'abanyuri burengerazuba n'abamanuka mu majyepfo n'abazamuka majyaruguru akeneye abakuri Yerusalemu n'abagi Yudaya akeneye abagi Samaria akeneye abambuka akeneye abakora hakuno no hakwi akeneye abarinzi muri korali abahanzi ku giti cyaba akeneye abacuranzi akeneye abasenti n'ababazi soro na kompanyuma akeneye abigisha n'abanyamasengesho akeneye abanyempano uko ari icyenda tukazigabana tukazikoresha akeneye abakozi Imana nishimwe cyane sinibuka niba ndi hano nigeze kubabwira ko kiriya gice mubona kiri bahagati ya fete urupapuro muri hagati ya Matayo na Maraki ntabwo ngiyeyo urupapuro mubona hagati ya Matayo na Maraki ruri vierge rutanditseho rwanditseho gusa amagambo mu nyuguti nkuru ngo isezerano rishya murabwibuka nta bibiliya n'imwe itarugira n'imwe umuhungu wanjye yarugezeho kare rumfatire haguruka dore ruriya mureba rubere cyo rureba do niba itarufite yawe usubiza aho ivanye nta bibiliya ifite rero usobanura kantre santa do silence imyaka 400 Imana itavugana n'abantu itabonana n'abantu nta kintu ivuga yego noneho bakavuga ko iyo myaka 400 haleluya juste yabaye nyuma ya bwa bantu z'ubwande bwa Maraki Imana ishimwe noneho imyaka 400 irangiye naumva imyaka 400 nta urota nta werekwa nta muhanuzi nta wigisha nta uririmba twi nta guterana nkuko imyaka ingaho ariko ubwo muri mfuka ingana iyo myaka 400 ifungurwa no kuza kwa Yesu Imana nishimwe niyo mpamvu yitwa intangiriro y'iki y'ubutumwa bwiza Yesu aza ati cyo gisobanure ntabwo Yesu yaje nk'uko mwabonye nza nka kuriya mwabonye uriya muntu aza nk'uko pastor aza apariki imodoka hariya nk'ibyo ukuntu yaje mu ijuru habaye inama hemezwa byose hemezwa n'uko anavuka rero kuza ko kwabaye kuvuka kuza ko kwabaye ngombwa yuko asamwa kamanuka nk'intanga kandi yari imana arasamwa amaze gusamwa baramutwita amezi 9 nka yawe ntago rero bamutwisa renga yo ngayo bari kuba barasagije igihe kiragera navuka maze kuvuka arakura arindira nayo ko agira 30 ni itegeko yari asanze muri ministere levitique abarewi bose imirimo yose yo mu ihema nta muntu agomba kuyinja amataragira imyaka ingahe 30 avuga ati reka mbyubahize nanjye nta kibazo ariko mbibutse ko mvuga nshaka kugera mbibutse kuba bamugiyeho impaka ntibamwizera ntibamwemera mu izina ry'Uwiteka bamufata nka mwene Yosefu nande na Mariya iste ni umubaji turamuzi nyina nawe ni umugore wagowe w'indushyi tuvoma hamwe mu gishanga epfira mu kabande nta robine bagira nuko bamufashe hanyuma biri kavuga ko Yesu amaze kubona ko abiwabo bamwanze bien sûr à l'âge de 30 ans imyaka 30 igeze abonye ko abiwabo bamwanze aho babo mvuga ni hehe ubwo
mwibuke ko yavukiye i Nazareti akurira he yavukiye i Betlehemu akurira hehe i Nazareti nkuko ibyahanuwe byavugaga nawe Betlehemu ntabwo uri muto mu midugudu yo kwande yo kwa Yuda kuko uzabyara umukiza kandi aho hantu hombi yaba Betlehemu yaba ni Yudaya hose ni hamwe nubwo atari mu mujyi ngo hegerane ariko hose ni mu nkengero za Yerusalemu Betlehemu ni ku ruhande rugana hirya ugana kuri Palestina ni nayo mpamvu uyu munsi wa noneho hari muri Palestina abajya musura Israheli umenye ko iyo bibaye ngo ko musura Betlehemu mutwarwa n'abanye Palestina baragasigaranya ku kantu ngo bage nabo bagacuruze nibura hanyuma ngo amaze kugera ku myaka 30 arebye ukuntu batamwumva arebye ukuntu batamwemera ahitamo kuva iwabo ajya hakurya i Kaperinawumu mu ntara ya Galilaya Yesu adufashe cyane bivuga ko yavuye iwabo hakuno mu mujyi Nazareti nta butumwa mu by'ukuri arahavugira kubati iyi negligence aha gasuzugo kangana gutya busanze havuga iki ari tayigendera rwose arigendera arambuka nuko ambuka inyanja ya Galilaya ari yitwa Betania uciye mu mazi bishobora kuba hafi ari kuyizengurutse ngo ibirumvuka biba kure Galilaya yingiye mu ntara zigize Israheli akaba ari province cyangwa intara y'ibicibwa Galilaya nuko yari iteye niyo mpamvu ari Yesaya yayihanuye na Yesu ayivugaho muri Matayo igice cya 4 umurongo wa 12 kugera 17 mu rugabano rwa Zebulona na Naftali i Galilaya baki y'abapagani mujya muhasoma baragenda abari bo yibwiririza ubutumwa abwirizayo imyaka 3 n'amezi 6 itatu n'igice bivuga ngo yiyumvisemo ku rupfu rwe rwegereje kw'igihe cye kigeze cyo gupfa amen bibutse ko Yesu kwiyumvamo kw'igihe cye cy'urupfu kigeze n'ubuzima bwe bwabyumvaga akumva harageze ngo ubuzima bwe bukore icyabuzanye inaha kuko bwari ubuzima bwo hehe mu ijuru ubona n'Imana kubyiyumvamo rero kwari ukujya ngo azatambe igitambo kiruta ibindi agitambire hehe i Yerusalemu aho ibitambo bitambirwa iyo mpamvu ngo yumvise muri we yumva ijwi rimubwira ngo gira ugeza kwihutira ku Yerusalemu wibuke ko nta muhanuzi upfira ahandi hatari i Yerusalemu Matayo 21 umurongo wa mbere haravuga ngo araza ageze bugufi bw'i Yerusalemu aho bita i Betifage nibwo yatangiye kuganiriza abantu iby'urupfu rwe arabivuga bagera mu murwa bumva arahinduye ati mujye mu murwa kwa ntuza murebe ahantu mubwire ngo arashaka hasangirira n'abihobe ibya Pasika umva ukuntu byonyine iby'ubuzima bwe n'iby'urupfu rwe abihuje na Pasika y'Abayuda bari basanganywe kuva yabaho mu kuva ibice 12 amen arahagera basangira ibya Pasika giye ko gukiragera arafatwa arakubitwa aricwa gitamba baragitanze ku mana kandi kiremerwa niko muririmbye amen cyo kiremewe ikimenyetso cy'uko gitambo cye cyemewe amen nta wundi mutambyi n'umwe wigeze akigira ngo nuko umwenda wakingirizaga hera watabutsemo kabiri amina uvuye hejuru ukajya hasi ntabwo wavuye hasi ujya hejuru watatamutse bivuye hejuru kugera hehe hasi nta wundi mutambyi n'umwe wigeze yerekana icyo gikorwa kandi mbamenyeshe ko aho Yesu yari akoreye igikorwa cyo gucungura kuri Gorogota ariyo Karuvari hari inyuma y'umurwa gutatamuka k'umwenda kubera hehe mu rusengero imbere mu murwa mwumve izo mbaraga zakoze ibyo ngibyo
ni imbaraga zo gucungura bivangwa ijuru ryakiriye igitambo n'umutambyi kandi birarangiye mu muhamashyi Kristo Yesu. Kristo arapfa, ubuhanuzi bwari bwaravuze ngo nta jisho rye rizanogorwa. Cyo ni kimwe. Cya kabiri, nta gufwa rye rizavunwa. Haleluya! Cya byarahanuwe kera ataranaza. Kugira ngo rero bitagira ari ijisho ritanogorwa n'igufwa rye ritavunwa, Imana yihutishije Yosefu. Amen. Yitanga imfa kandi ajya gushaka uwamufasha ngo bamubambure ku musaraba. Bamwe muri mwe murabizi ko yabonye arinde ari Nikodemu. Nikodemu wa mwigishwa wo mu ibanga, wa mwigishwa wamusanze nijoro, wa wundi waganiriye nijoro bwije akahava yahindutse, ariko ntagaterane, ntagaburo ryera, nta konseri yagiyemo, nta cyacumi, nta maturo kada yiberaho mu rupfu rwa Yesu. Rero arimo yibaza icyo yamarira umugabo nkuriya w'imfura baganiye akamugeza ku gakiza. Babihuriye n'uko Yosefu nawe ashaka umufasha, bose bajya gusaba murambo wa Yesu ngo bawumanire ku musaraba, baramuhamba kugira ngo ubuhanuzi busohore. Guhambwa kwa Yesu kwari kubaye mission, ariko ibaye realize, donc igeze ku ntego. Yesu adahambwa, ntabwo misiyo ye yari kugera ku ntego nubwo yamaze kurangiza iyo gucungura. Buriya byari gikomeje, kuko guhambwa kwe kwatumye asanga uwamuhigaga iwe. Ntushobora kunesha Satani utamusanze hehe iwe. Niyo mpamvu abariho mwese mugomba gupfa mukazazuka nka Yesu. Abazasanga bakiriho namwe muzahindurwa, ariko nibura abariho bose bagomba gupfa. Bino kugira ngo twigane Kristo tugeraho umwanzi wacu agira ate ari tuhitambutse kujya tumwereka tuti twaturiye kukwereka ko tukomeze kujya ahandi hantu iwacu. Tumwereka dupepera kabutindi tumuga tuturakomeje we turakomeje tutu twagiye. Imana nishimwe. Azuka ku munsi wa gatatu. Tugeze ha hantu rero. Azuka ku munsi wa gatatu. Uwo munsi wa gatatu ntabwo ari mercredi, ahubwo ni iminsi itatu yamazeyo. Uwuhe n'uwuhe n'uwuhe ngo musobanukirwe neza. Rupfu rwa Yesu rwabaye ari ku munsi wa gatanu w'icyumweru, ariyo bita kuri za karandiriye ngo ni uwa gatanu mutagatifu. Apfa ku isaha ya gatandatu, habaho umwijima ugeza ku isaha kangahe? Ya cyenda. Murakoze kunkurikira. Muzi ko kuri iyo saha habayeho umwijima? Yego, muri amasaha atatu hariho umwijima. Muri uwo mwijima, urya mwijima burya, nta kindi cyari gitumye ubaho ngo kwari ukujya, yari operasiyo yakozwe n'ijuru kugira ngo abantu bose batahe. Bwabwira kabiri, ni ukugira ngo bantuza bose na ba nyirantuza n'abahungu babo n'abagabo babo, ujya gucyura ihene yihute, ujya kuzitura inkoko yihute, ujya gucana mu nzu yihute, umugabo agende, bose n'abasirikare n'abasivile bose bavaho. Ijuru rikomeza operasiyo yaryo yo kumumanura nta rusaku. Niyo mpamvu bamumanuye, bamumanuye nta muntu uhari kandi batashye kare. Azutse rero ku munsi wa gatatu, ari wo wa mbere w'isabato. Iryo jambo wa mbere w'isabato rikaba ari ku cyumweru mu gitondo. Ntabwo ari uwa mbere wo ku wa mbere rendi cyangwa mande, twita ku cyumweru mu gitondo. Kuwa gatanu aramanutse yikojejeyo, mutajya ngo yatinze wenda kubera kubanza bakamuneshaho. Oya, yageze yahitanesha amwambura imfunguzo, hanyuma kuwa gatandatu azinduka
avana abantu mu gituro azura abantu mbega kuwa mbere w'iminsi ngo ariko ku cyumweru abazinduka n'abazamuka amen bakora akie akarasisi muri Yerusalemu ako karasisi defile de mode niko yavugiye mu ijambo mu mbere amashyi Kristo arabwira ngo nahawe ubutware bungahe bungahe nahawe ubutware bwose he na he he nabuhawe mu ijuru n'umwisi mana nishimwe none nimugende ngo bari 11 uwa 12 munsi uko bya mugende kiye nimubizi ni wa undi wa mugambaniye aravuga ngo mugende mujye mu mahanga yose mubwiriza abantu bose bo mu mahanga yose ubutumwa bwiza mbibutse ko kuva yaza twabivuze n'ukwibukiranya kuva yageri nahangaha ku isi aho yari yavuze ubutumwa hari muri Galilaya yo gusa Kapernaumu umuntu abwo ntabwo intara yose yayirangije ni Kapernaumu muhonye niho hari wa musozi yavugiyeho abahiriwe mundo beatitude aho hantu niho yaravuze Yesu niho yaravuze ubutumwa honyine gusa noneho arimo aragira ati ubahasigaye ntageze hose nimwe mugiye kuhagera mana nishimwe ariko muhumure nahawe ubutware bwose haleluya kukiri ijambo ari ryo akoresheje mu gutuma intumwa nukugira ngo ababwire ko uko ameze ubu ngubu arimo kubatuma gutandukanye n'uko yari ameze ataragi Galilaya mbere y'uko ajya i Galilaya yitwaga Yosefu bambe Yesu mwene Yosefu na Mariya batazi n'uwari we asuzugurwa ahinyurwa ariko baragira ati mfite ubutware munyitondere mugende mukore byose mu izina ryanjye mubwize abantu ubutumwa bwiza banyabyaha mubahindure Imana ishimwe abahindutse bakemera ko Yehova wanjye mubabatize mu izina rya Data wa twese n'iry'umwana iry'umwuka wera nimurangiza mubigishe kwitondera ibyo nababwiye byose kandi dore ndi kumwe namwe kugera ku mperuka y'isi iyo jambo yababwiye ngo ari kumwe nabo kugera ku mperuka y'isi niryo ryatumye muri Yohana 14 bibaza impamvu ahinduye imvugo nimuhagarika imitima nizere mu rugo rwa Data burondagiye ngo njye kubategurira Thomas ngo atengwe iki ngo iki ngo gizute ngo uragiye ubusa ni kwa tubwiye ejo bundi watubwiye kuri kumwe kugeza kumeruka useze yute rero sejo bundi utubwira ngo uri kumwe natwe none ngo uragiye torero ry'Imana bigaragara ngo Thomas ntabwo yarazi kuba hamwe na Yesu physiquement no kuba hamwe nawe spirituellement amen Yesu wavuze ngo ndi kumwe na mugero kumeruka y'isi none akabagiye ariko Yohana 14:15 abereka yuko azagumya kuba hamwe nabo ntabwo abase nk'impfubyi haleluya Imana nishime mukomeze ubutumwa bwiza abihanye mubabatize ndashaka kuvuga aho hantu abazihana mubabatize umwari w'ikibazo cy'ubutumwa bwiza bwo kwihana ntabwo ubutumwa buriho ubu si henshi ubona bwihanisha niyo mpamvu mubona tugwije abantu bafite izina ry'ubukristo ariko badahinduka nuko ubu hariho ubutumwa ariko butari ubwo kwihana kandi mu by'ukuri ukurikije misiyo ya Yesu ubutumwa bwose butihanisha abanyabyaha
deja eshuwe wamaze guswata byapfuye byakuzambanye ingaruka nziza z'ubutumwa bwiza ni ukwihana ubutumwa nyabutumwa bwiza buhindura umunyabyaha kwihana ubu rero buriho ni ubutumwa bwa prosperite gusa bw'ibintu byiza ni byiza gusa numurongo umwe gusa umuntu azagasoma hano ati ntabaza no gutabara umwe n'ikikomeye kuwa gatatu hakazundi uvuga ngo uyu munsi ndakuremera irishya utaruzi kandi biremwe none aha tajya ngo rubize akisihinga hangwa n'ibintu bishyashya gusa bishyashya abindi byerekanwa ni visa ni indege ni graduation ni ingofero ihengetse nibyo n'ubukwe mariage ku mukobwa ku muhungu ni inkwano kukubakira inzu nyarutarama reka mbabwire nimushaka mwitondera amasezerano mufite kuko guhabwa amasezerano y'ibyiza uri mubi faites attention kuri icyo kintu nukomeza kubona ugwiza bavuga butumwa n'abahanuzi bakubwira ibyiza wowe ubwawe uzi ko uri mubi cunga sana mayitia ufite umwaka kutoroshye ni nayo mpamvu mubona bene abo bantu ageraho ngaho akabishyiramo n'amafaranga rwose kugira ngo abamusengera n'abamubwira ibyiza abafatishe amafaranga ariko uzi kujya guhanjagara ku musozi mu ishyamba nk'iyi mvura ikagusanga kanyarira uri musengera umuntu wagiye Dubai cyangwa mu Bushinwa asize nyina w'abana atwaye indaya ariyo yitwaje cyangwa yisanga mu macumba aho bacumbika ho hose wa muntu ukajya kumurarira muri pinusi uribwamo n'umubu imvura nk'iyingi ikagusangamo ngo nuko iwawe hasize ibirayi bya kintuza bya kindigi n'idebe ry'amavuta ufite n'inshyushyu nguzi ya kiriza na bya bintu byose bya watermelon bya sedwane bimwe muvanga byose mu kanwa umuntu ngo ubwo yagutegura ibyo uziyakiza gusa ngo uragira umusengere tu nitonde bene data Samweli wa mbere 16 umurongo wa gatatu guhera kwa 3 haravuga ngo nuko Samweli ari imbere y'Imana arimo asenga witeka ramubaza ngo kuzageza gusengera Sawuli kandi naramwanze ibaze Efuremu ubwo umunsi Imana iza gusanga mu masengesho kakubaza ngo uwo nguwo urariye ku nkeke naramwanze urariye ku ijoro ku by'amavuka bayabaye nk'ayihene ndamwanga kandi wasenze ibyanga byaje bimwe byaciye nk'akanyana konse nabi butumwa bwose butiranisha abasambanyi ngo bakizwe ubusambanyi na byene wabwo ntibwiranisha abasinzi n'ibindi byose ngo si ubutumwa ubutumwa bidahindura abanyabyaha ntabwo ari ubutumwa niyo mpamvu misiyonsi ivuga ngo mugende mu mahanga angahe muhindurira abantu kuba abifu banjye haleluya yego bene data mutandukanye kuza mu rusengero no guhinduka ni ku rusengero turundanyura hanga ngo mbone hakinze hari ahantu sindamenye n'umuntu hakinga rwose niyo makinga saa tanu kuko hanjye mpanyura nijoro ariko umuryango sindanyura hanga utanyu kinze ubundi rusengero nta muntu tujya turubuza kuzamo nta muntu tubuza kuza mu rusengero indaya murozi urakuza n'uterekera ubandwa n'ubandisha mwicanye uruharwa bose baraza nkababuza kandi ari kwa muganga hano habere consultation hakaba radiologi ekografi yego ariko ndavuga bireba mu mutima
ndavuga ibyuma biri mu mutima nabyo kandi ntago ari ibyuma nyine ndashaka kujya mu byumve neza donc hano consultation yose irahabera amen niyo mpamvu nta muntu ubujijwe kuhaza ariko aha hantu kuhagera kuhateranira kuhagura icyuma nk'iki kuhatanga sente nk'iyi kuhatanga imikorere ya sanfiri cyangwa n'iy'umugozi byose bitandukanye kure no kwihana ariyo mpamvu umuntu wese yabonye kumenya ngo ariko ubundi kuva nagera mu nzu y'Imana aho nita mu nzu y'Imana kuri jyewe kuva nahagera nahindutse iki wanze mu bahindure amina ahinduke abahindutse mu babatize muri amazina yombi ubukurikiye maze mubabwire mubigishe kwitondera ibyo nababwiye a Kristo ngaje ku musozo ikintu bita kwitondera ibyo Yesu yavuze ubu nicyo kibazo nibwira ko ariyo mpamvu umushumba yambwiye ngo mbabare ngo simba n'uvuze gakamba yabitsabye mwumva ikivuzo cy'umushumba nkuriya kiba ari itegeko buriya bintegetse ubundi buriya uyu murimo cyangwa iyi mirimo mureba dukorera Imana mu nzu yayo iyi mirimo yose mubona dukorera Imana mu nzu yayo uhereye kuri jyewe kanihereho wigisha n'aba bacuranzi n'abaririmbyi hano mu majwi yose n'abadiyakoni bicaza muntu wese ukora umurimo wo mu nzu y'Imana bibira mubwira ngo akorera Imana atinya kandi ahinda umushyitsi ngo kuko Imana ari umuriro ukongora Jensure nuba warinjiye nabi hano no mu muri muzinjiramo nabi. Yo winjiye muri rusengero nabi n'imirimo yinjiramo nabi. Icyo muracyumva? Bisaba kwinjira uhindutse. Imana ikaguhindura, yamara guhindura umuntu no kwihana, uwo muntu akaba ari bw'Imana imushakira imirimo akora. Abaroma 8 dusoma aho hantu Abaroma 8 tuhasome murongo wa 28 kugera ku wa 30 twumve ko havuga Abaroma bice byaho 8 umurongo wa 28 kugera ku wa 30 ku rupapuro rw'ijana na 50 n'8 mu isezerano rishya dusome kandi tuzi yuko kubakunda Imana byose bifataniriza hamwe kubazanira ibyiza ari bo bahamagaye nk'uko yabigambiriye kuko bo yamenye kera aho hantu mwumve kuko bo yamenye ryari kera yabatoranirije kera gushushanywa n'ishusho y'umwana wayo kugira ngo abimfura muri bene se benshi abo yatoranirije kera yarabahamagaye kandi abo yahamagaye yarabatsindishirije nawe yatsindishirije yabahaye ubwiza biva ngo iki rero kugira ngo umuntu akorere Imana abe umukozi w'Imana ni procedure ni urugendo ni uruhe rero hari icyo tubaye cyitwa kumenywa kera abo yatumenye kera urumva kumenya kera byo kumenya kera byo nta ruhare mbigiramo we hari urwo wabigizemo we hari urwo wabigizemo Imana hukumenya kera nta role wabigizemo nta ruhare imaze kumenya kera inantoranya kera kuko aba yamenye yagize ite yarabatoranije gutoranywa nabyo nta ruhare umuntu abigiramo cyo ni cya kabiri abo yatoranije kera irabahamagara ngaho umuntu atangirira kugira uruhare kuko mu guhamagarwa byo bisaba kwitaba amen uyu mu pastor ibura mumubajije yababwira ko yumvisijwe haleluya icyo wenda naza kibigisha ikindi gihe byo bita vocation na appel mu gifaransa ni mu cyongereza ni calling na vocation ibyo bintu uko ari bibiri bigira uko biba mu muntu kandi kimwe kibanziriza ikindi amaze kumbirwi araryitaba abo yamenye kera
yarabatoranije abo yatoranije igite irabahamagara ibahamagara yo guteba ritaba abo yahamagaye rero ubwo ni ntambwe ya kane yarabatsindi shirije ngumuri mutoroshye Yesu yadukoreye umurimo witwa gutsindishirizwa justification mes amis justification numuri mukomeye Kristo yakoze ndaje nkubabwire justification bibyara juste yego yego bibyara justice aya magambo y'isano yose ni ibintu bikorwa ku muntu witwa accusé et condamné nta muntu uba justifié atabanje kuba accusé ngo kandi abe condamné même à mort yarabanje araregwa agira ati ajya muri sentare arabazwa bwa mbere bazitahuza garuke tuzabisubiremo asubira urangira agira ati arabazwa bamubona ariko ngo kandi ubugenza cyaha n'ubushinga cyaha buba bumuriho gutya nk'amatwi n'amabinga bumugendaho asubira agira ati arabazwa kubera ko hari uwamureze icyo ni cyo bita kuba accusé igihe kiragera urukiko ruramukatira rumukatiye agiye gushyira mu bikorwa ibyo bita ibihano kandi buri bihano nta gihano ndabona na kimwe gihabwa umuntu wabaye kondane kidaherekezwa n'amahazabu n'amagarama y'urukiko no kuriha ibyo wangije yego ibyo byose Kristo yasanze ari aho tugeze arahitambika aravuga ngo ibye byose mubimbaze I'm ready to pay everything ndari habo yangirije ntange amagarama sivuga mungu nishyura amahazabu atare kandi mumuhaye igipapuro cy'uko ari umwere innocent ah haleluya ku buryo na uzongera kumugendaho guhera mu isibo mu mudugudu mu kagari n'umurenge hari umutunguzo cyo mu murenge ajye ku isoko yo mu giterane yo kubyina ataho ubukwe muzi tebe n'ako gapapuro yahawe n'urukiko aho kugira ngo abure aho kugira ngo abure ako kantu mu ikofi yabura amafaranga mu ikofi bene ako gapapuro ako wahawe n'urukiko aho kugira umuki umwere aho kugira ngo twari ikofi irimo amafaranga watwari itarimo amafaranga twari irimo ako gapapuro kuko ku ngako hari igihe uhura n'umusirive wabarindaga bati we kam hanyuma umwita bavuga uti reka nzimwegere buriya nyibeshyo hari we yagize ngo hano naraturutse wenda ngaho mbwira n'icyo ushaka ko duheruka ahantu mu gihome waje ute naje neza ntabwo nasohotse ikenyege bitwereke nyine agapapuro ngaho ikomeza ugende umurimo wo gutsindishirizwa Kristo yadukoreye ni umurimo ukomeye cyane nabyumvise kandi ubaye umurimo wa kane icya gatanu gikorwa ku muntu uzakorera Imana icyo bita ngo yaduhaye ubwiza abo yamenye ariko mwambabariye mukamfasha ngaho madamu ngaho uriya mudamu tuniwe mbwira madamu ngaho abo yamenye yego abo yamenye yaratoranije abatoranije abahamagaye abatsindishirije ibintu bitanu
ibyo bintu bishobora kubura ku muntu uzakorera Imana. Ubwo bwiza murabuze. Nubu ngubu nyine butuma ngira hano mu kwishima konje. Nta bishyimbo, nta kawunga, nta soya, nta sosi tomate, nta karito y'isabune, nta safura, nta kiringiti. Nubu bwiza muzamukanaho tukanezerwa. Nubu bwiza babacuranze binjana mu byuma. Yatangira gukora muri tura tuntu gutya. Amen. Arimo akora muri kariya kananga n'iriya sente. Ukumva umuziki utangiye kuyoboka winjira hano mu mitsi. Hallelujah. Alala. Uri inkuru mana. Uri inkuru. Agacisha hariya mu cyuma. Mbese ukumva umuze wose utangiye kugenda uvamo. Uriya ubwo bwiza mvuga subwa imbere mu mutima n'aha hagaragara. Niyo mpamvu muzabona umuntu mwabanaga akiri umukristo iyo aguye arigenda agahinduka akaba mubi, akaba mubi ujye nawe ugawutinya kumuvugisha. Kandi mwarabanaga mwarafatanya umurimo w'Imana. Ubwiza rero si ikindi gihinduka, n'ubwiza Imana iha umukozi wayo. Uburyo uri imbere y'abantu isura yawe ubwayo ibasha kwatira abantu bakakwishimira ko wahagaze imbere. Amen. Rero mbasabe umurimo mukorera Imana wose muwukorane ubwo bwiza bwo kwera, muwukore mukiranuka. Zaburi 101:6 mwasome mwumve. Zaburi 101:6 Zaburi 101:6 mwahageze. Uwo murongo uravuga ngo amaso yanjye azaba ku banyamurava bo mu gihugu kugira ngo tubane, ugendera mu nzira itunganye niwe uzankorera. Ntabwo Imana ipfa gukorerwa nkaho yabuze abakozi, nabyumvise, ahubwo ishaka ngo ikorerwe n'abantu bagendera mu nzira itunganye. Ntabwo ishaka abantu bayisebya bagasebya n'umurimo wayo. Niyo mpamvu nababwiye nyine nkuko pasi yavuze, kandi mwarabyumvise benshi, ntabwo simbihakana ko nabivuze, ndakomeje kandi kubivuga. Abantu bo kwicara muri izo ngoma barihariye. Hari hagomba kwicara umuntu ufite ubwiza bwo kwera. Uko izi ngoma zitandukanye n'izo muri Guma Guma. Munyumve. Munyumve. Ejo batazazibatiza bagiye kwamamaza Prudence. Bakazibatira mukajya gutema mukazitanga. Cyangwa ugasanga ngo nuko ari ibyuma ngo mwaguze, ugasanga mu bihindu byo gukodesha. None bagiye kurara babyinaho ndomboro ya soro. Gaho ngaho hasi hejuru ku byuma bizacuranga hano. Ikintu cyose cyageze mu nzu y'Imana gihita gifatwa no kwera kw'Imana. Abyumvise? Ubuse mwakwibajije ubwabyo kubona Berushaza azira ko akoresheje ibikombe byo mu nzu y'Imana. Icyo cyonyine gusa kigatuma ukubaho kw'Imana kwandika ku rusika. Nguciwe ku ngoma. Myaka yawe nyishyizeho iki? Iherezo. Ugiye utageze mu zabukuru kabutindi, ntusaziye mu murimo ndakwirukanye. Ubwami bwe mbuhaye Abamedi n'Abaperesi. Uzize kunywesheje ibikombe bya hano. Imana zongwesha ibikombe. Imana ngwesha ibikombe. Kujya yaraka ari umuntu ngwesheje ibikombe. Imana iranywa. Ariko ikintu cyose cyageze mu nzu yayo iragifuhira. Yosuwa 6:7 Nijya kwasoma ni mukurikira. Nibwiye ko Akani yasize iki? Akani ngo yasize ko yafashe ibintu byo mu nzu y'Imana akabivanga n'ibye. Niko handitse. Kuko wafashe gusa ibintu byo mu nzu yanjye ukabivanga n'ibyawe. Cyo cyonyine kirakwicisha tu, urapfa kandi. Maze iminsi mbuza abadiyakoni mbiyama, mbabwira ngo n'isahani yo mu rusengero igumayo, n'umunyu usagutse ugumeyo, n'ibitunguru bisagutse bigumeyo, n'amavuta asagutse agumeyo, n'akamamiyo kaho mukarekereyo, n'arakarete yaho muyirekereyo. Ntukavange ibyo mu rusengero n'iby'iwawe. Ni ikosa rikomeye.
abadiyakoni babizira koresha ibyiwawe byibyiwawe aho kugira ngo ufate ibintu by'Imana ubijyane wawe ubwo wavana ibintu wawe ubizana hano ubano tugize abashitsi hano tugize abashitsi biroroshye kuzana ibintu byacu tukabikoreshereza Imana hano aho kugitangaje wagira abashitsi wawe subutu gukora ku bintu by'Imana ubijyana mu rugo Imana ikunda ko ibintu byayo byera gukoresha ibintu byera kansoze mvuga ku bwiza bw'umukozi w'Imana bugomba kuba buturutse inyuma hose ntabwo umuntu yaba afite amaso yarerembutse yabaye umutuku babyumva uhagira ngo ahaza urumugi hanyuma ngo mubone mu ngoma arimo avuza ku gitara acuranga n'ipantaro yapfumutse amadodowa imyenge imwe mwambara by'amadeshire uziko hari ibintu mwambara deje ukaba wagiye mu bandi bo hanze udasa n'umukozi niba muri mwe hari ufite ipantaro ya deshire mu rugo agenda ahambira umwanda awushyire mu yindi babijyane nduba ntago ari umwambaro wanyu wo gukorana hari umwaka nigishije mu Bugarama nzasoreza aho ngaho hari umwaka nari mu Bugarama nigishije mu Bugarama nimuhazi mu Bugarama abatahazwa nyine ntakundi nabigenza niyicere hariya mu mwanya wanjye wa bene iyo kiragira bampaye umwanya njya kwigisha maze kwigisha sengera abantu njya kwicara ariko maze kwicara wa mwuka nari ndimo gusengera abantu urakomeza kandi ndi hariya ngumya kwereka ibyo abantu muri korari rero bahagurukije ngo ikurikire iririmba nanjye nicaye hariya nkuko muri imbere yacu ngira umuntu nerekwaho ibintu yari yogoshesheje ukuntu kutari ko kwiza kutari kwiza iyi myiyogoshesheze yanyu nayo muyitondere ya uragiye usongoye akantu nk'akarunuya ni runuya sinzi umwana w'umuhungu sinzi umwana w'umuhungu uba mu bakinnyi hari inyogosho isigaye iza gatemye gacya nk'ingofero y'abapolisi ba kera muraseka se murayizi basha ni bande bazi ingofero y'abapolisi ba kera 37 na 70 iyo ngofero yari imeze gutya ikoze mu kantu k'agakaki none ubu mwaze nyuma ikindi kintu cyo gushyiramo ikintu bagatema ahanga kugira ngo ni inkovu ikintu batema ahanga kugira ngo ni inkovu mu bigaragara muracyakunze isi Yesu nabarekeremo kabisa kuko nta kintu cyayo mutarimo kwigana harazi ibinyobwa mukabinywa hazi ibikinwa mukabikina hazi ibiginwa mukabibyina hazi inyogosho mukayiyogoshesha mbese nta kintu ahangaha murarambirwa muracyahari muracyahari mwese n'imizi n'imigana ntabwo uratirimuka pe ariko reka nkubwire uko abahebura bavuga 11 abahebura 11 13 haravuga ngo igihe cyarageze n'isi bumva ntigikwiriye ko bayibamo niko handitse ngo isi ntiyari bakwiriye ko bayibamo kandi nabo ntibari bakwiriye kuyibamo donc il ne mérite pas d'y habiter nayo ntabwo yari ikwiriye ko bayituramo ntabwo isi ni ukwitambukira bugenzi ariko ntabwo tugikwiriye kuyibamo tuvuze ukuri naho mwebwe muri komporuta nkayo ikintu cyose murakigana ikindi cyose mukaraha wongeye mukopera igitabo cy'umugenzi kivanguke kirevuga ngo umukristo ageze mu isoko ry'imbura mumaro umuntu wese yazanye ibicuruzwa bye bose barazana ngo baramwereka ngo abonye umukiriya umuguzi mama we yarababwiye ngo umuntu mfite nta kimwe nguramo bamukurikiranye bamugendaho ngo baramwereka imari ntabwo atumva please muri mwe hari ucuruza ukuri buri wese amanura imari ye ngo ukuri muri mwe hari ucuruza ukuri isoko ryawe mukuri warivana he ni ukuri musubiza ibyanyu harengeye nagiye kirya kibereke ko hari urwego ubukristo bugeraho ukaba nta kintu kinaha mu isi kigikenewemo duharaye kuko tugihari ariko ntiduhari yego nimuharire utwo muriye mushime k
kandi murye mwitonze mwe gupfa kurya no kwambara mwe gupfa kwambara haleluya byose mwe gupfa gukora menye ku wacu ari mu ijuru Yesu adufashe cyane murabizi yuko Satani yigishije abantu ngo babakorere utuntu muzajya munywa Satani agenda byigisha abantu ngo babakorere utuntu two kunywa abagabo nimwe byahereho muragenda mureka isukari mutana yipimishe n'icyo mfa namwe mwita mwihagarika mwese ngubwo ngize ibirongo 86 babo kame mbi focus de diminu mwe kugaba gisukari uyiga bagisobwa ikurimo none yaba nta nirimo ho ukurikira igihe wanywereye n'igihe unywereye isukari mu gikuri isukari kurimo hari umupastor uherutse kwihagarika ntago muvuze mu izina ayihagarika ari abantu bamukabijeho bati dukurikira imyaka ugezemo rwose runaka n'ibi biro upima urahondotse kabisa niba udahagaritse isukari kakubayeho abagabo baramwakiserera harega barayuretse arayihagaritse rwose bamujyanye kwa muganga intambike bamugeje basanga yaguye muri hypoglycemie meza ne twabyita asanga ntayo yayibuze ahubwo amutegeka kuyinywa nyinshi aho ngaho kiraho ngo azanzamuke nagombye kumenya ko ibintu byose twakundaga twabirekeshejwe n'agakiza ntacyo twaretse cyatugwaga nabi ibyo mbivuze mu nyumve neza nanyoye inzoga nyinshi kandi nziza rwose urumva hakiriho intuntu na kayinja urumva n'amasaka meza y'imbetezi yabareshya na za kigufi inzoga ikaba ibeteye bya nyabyo iyo nzoga mu muvure ukamenamo akagemeri k'ikawa yumye wakaranze ukayisekura mu isekuru ugasukamo ukarambikamo ibiba by'itabi nka bitandatu mu muvure iyo nzoga uwo mwanya ugatuma mwinzuki nka 15 zikihagarikamo icyo mvuze mwashyumvise inzoga bisaba ngo umuntu yinywa anywe yicaye kandi ku ntebe ifashe hasi urumva neza ayewe kandi uyinywa witonze ntuyinywane icyaka ntuyinywane impamyi niho haje kuva umugani ngo inzoga ni imfurika nyobwa n'indi imfura izo twanyoye inzoga mutagira ngo ntaya ntuye hasi amenyo yanjye ni yose nkuye mu inkweto nabereka mfite inzara zose no kwikuza ntawe nkuye mu rwara ntawe nkubise nanjye ntawe nukubise ntabwo yanteye ubwanga ati nta kirungurira nta mutwe narwaye cyokora nasindaga nseka gusa nanezerewe ngahengamamo kanzinya ariko ntawe ngize icyo mbwira nabi abyumvise hanyuma Yesu ampamagaye nyirekeho nuko nta muntu azira ukwiriye kunywa inzoga umuntu wese wiyereje uyu murimo ntagomba kunywa inzoga none ubu barazibaremeye hari utuntu babaremeye ngo none alcohol ariko bayipfundura wayumva gusa byonyine mbamenyeshe ko hari abo baherutse kwandikira muri polisi babatunze icyuma bagasanga niyo kandi ari ibingibi banyoye bya Bavaria bya ntuziriya kakandi kandi ngo karimo tangawizi kari mu icupa ry'ibihogo ukuntu niba ngarika bakita tonic bakita iki niko baba maze murajya muna ngo biriya byose mureba iyo umuntu bamutunze icyuma kireba inzoga gihita kiyibona ntikibona rukoro zingana yego kibona rimwe n'ibice 8 kibona 0 n'ibice 7 gutyo ariko kirayifata none ngo nimumbwire ukuntu nzava kuvuga ubutumwa hano Kicukiro bantunga ishyano bagasanga rindimo maze kwigisha bafirinye bafashe video y'irukanso Australia na Amerika yose ndanze nzangwa isukari Michelle nzangwa isukari y'ibisheke
nyima mu cyayi cyamukarunshyiremo agashyushyu n'impindura mpindura ariko ntabwo nzahindura nganisha kuki ku nzoga uko yabikoze kose nishaka irenze mu nanasi bashyiremo n'ibindi bintu byose ikintu cyose cyatuma ubutumwa bwiza bugawa ku bwanjye nzakirinda niyo ntego ufatanyije nanjye aze tujyane danze gusoza nabi nakoreye imana myaka 40 mvuga ubutumwa koko soza urugendo nabi kubera ikirahure akanuka ikibabwira ko biteye isoni nuko umuntu akagura muri alimentation my dear uko bakakamuhaye muri ambaraje akagumishamo ntawe ugakuramo akanywera muri ambaraje yako dore nawe urabona muri virunga mu mpara borukano kapitali gikarongi dore ntavanamo kubera iki araramukavanyemo bavuye turi amuhungu ariko acuranga sente kicukiro navanamo yewe kuri mugabo dusi n'umwigisha ndanze nimugira ibintu mwibuza kubwahagakiza nimugira ibintu mwibuza kubw'uyu murimo haleluya kuko turabatambyi b'ubwami shyanga ryera abantu imana yaronse turi ubwoko bwera abantu imana yatoranije ngo dutambe ibitambo by'umwuka nimugira ibintu mwibuza iby'imyambarire by'imiriri by'iminywere nimugira ibintu mureka ku bwande bwa kristo hano mu gitabo cy'indirimbo yo gushimisha harimo indivuga ngo ko yaretse ibyo byose akurengera wewe waretse iki kubwe gira ibintu reka kubwa kristo haleluya ubundi tumukorere rero bamwe mucaha abandi mucahariya abandi mucahariya tuvugiye kristo duhindura abanyabyaha bihane bakizwe ariko uzi ko muri daniyeli handitse ngo abahinduriye benshi ku bukiranutsi bazagira gutaho kabyara byaje nkawe bazaka nk'inyenyeri yo mu isanzure ry'ijuru amen gukura bagira na byonyine urashaka kwirengeshwa ukakureka ukakureka nige gusuzugura icyaha niba umuntu yagutitirije yaguhendahenze ngo ugire ikintu umupimira mwakanire mumenye no guhakana ariko kandi ntugaseke imbere y'umuntu waguzonze uzwi umusekero urimo kumwica ahubwo ntabwo muzi ko abagabo twebwe tuzira ibyo tureba ni mukazi ibyo mwumvise ubwo se ntabwo mwabyize twebwe dutwarwa cyane iyo muturebye nubwo watonora inzara cyangwa ukarya amenyo ariko cyangwa ukihaganyura ubusa ariko undeba buryo urimo unyica naho we nubwo wakunama njye nkavuga nanjye mba ndimo nk'uhwanya burya ugasanga utinze aho ngaho ugasanga muratindanye ariko ubundi buriya biramutse bibaye bitwara iminota ingahe harya hanyuma si iyo minota ikubujije imirimo yose n'ingorano wakoreye imyaka 15 penzi hombe ndanze kwinyuguza agacira ndanze umenye gusuzugura ibyaha kuko bireze muhumure kristo azatujyana mu ijuru ntabwo yari tubeshye rirahari haleluya ijuru rirahari muhindure abanyabyaha mubigishe kwitondera ijambo ry'imana n'ibyo yategetse nawe ari kumwe natwe kugeza ku mperuka y'isi ntabwo azaduterana ntazaduhana ntabwo azadusiga twenyine haleluya abana natwe maze iminsi ndeba intambara andwanirira nkareba ukuntu antabara nkareba ukuntu andwanaho nkareba ukuntu ntabwo njye kuba ngihagaze ahangaha ariko uzi umuntu bica bakamwica bikarangira bagatangaza n'itangazo ko yaburiye irengero bamara kubitangaza uwo mugoroba akazana rwandeya akagira kanombe saa 10:30 bari bavuze ko yaburiye irengero ibyo neza bimeze nko kumanurira Yosefu mu rwobo kuvuga ngo genda upfe birangire tuzarebe ibyo yabwa butware
mukanya akaba abonetse mu Egiputa yabaye minisitiri w'intebe nimuhumura Uwiteka azabarengera ariko mumenye ko azabikorera inshuti ze Zaburi ijana na 25 umurongo wa 3 uravuga ngo inkoni y'ubutware ntizagumya kuba ku mwandu w'abakiranutsi kugira ngo hato batarambura amaboko gukora byo gukiranirwa hepfo akavuga ngo Uwiteka agirira abeza ibyiza n'abagenda batunganye mu mitima ariko abantu biyo bagiriza mu nzira zabo zigoramye azabajyanana n'inkozi ziribi amahoro yibere mu bisaheri ndagusabye ntukabane n'inkozi zibibi ngugenere nazo ufatanye nabyo kuko Imana yahagurukiye ibyaha n'abanyabyaha mubanze mubara utubyiniro imaze gutwika nitungahe nimuri muri Kigali mugira Facebook na WhatsApp na Instagram mugira kabutindi yose na Twitter na Twitter byose ibyo byose musomera hamakuru ntago mwibuka utubyiniro tumaze gushya nibande bazi ko inkuru yabayeho utubyiniro twahiye ku isi ntago mvuga hani wanyu turya tubyiniro twose twahiye ibaze hahiriye mu mukirisitu wabagiye muri konseri cyangwa niho bigira bibiliya cyangwa kandi amakuru mfite nuko akahiye hano mu Rwanda yararimo abonye bamwanditse ko yararimo yahise asohoka mu itorero n'ubu ntituzi aho ari mperutse kuva nari kumwe n'umushoferi wanjye mvuye mu majyaruguru manuka ishyorongi imodoka gushyuha niba ikibazo cyo gushyuha yagize niba ari feri zabaye nkeya sinibwo ikibazo yagize mpamagara ngo kanshini wayo duhurira Nyabugogo inyuma harya ya gare kuri sitasiyo ihari mu gikari cyaho noneho duhagaze mukaje atangiye kuyikora numva nkeneye toilette shoferi wange ndangira akantu gahari nibwo bwa mbere nari nkabonye kandi uyu mujyi nawugize 79 ariko kantu ko nakabonye na kantu kaba hariya Nyabugogo muri sitasiyo yitwa Yengeni cyangwa ni Yengeni iri hepfo ya SP none ukinjira nko hepfo yaho ahantu bajya baparika kuwasiteri za international harimo akantu rero gacana amatara y'amabara yose gafite umuryango d'entre n'umuryango pour sortir murakubona urumva gafite gasanse nike ntabwo koroshye n'icumu noneho umwana ati reka nguherekeze kuko nyitwara kwasiteri genda hazi rwose arimo ubwiherero yawe bakwinjiramo we niko kwinjira ikuzimu amatara y'ubururu ay'umukororombya aya move ay'icyatsi kibisi na umvuye matara nta tara ryaka ekereraje nk'iyi reka da hanyuma rero mba navuyemo namaze kwitunganya mpagaze aho imodoka yangiri najya kubona ngwino de nagira umukobwa uza hano ngwino mama cyangwa umudamu najya kubona nkabona umuntu w'umuhanzi nzi muri aba bahanzi azamutsemo n'umukobwa umwe nanone w'umukristo muzi ko basigaye baririmbana ntibaririmbana se bujya baririmbana kubera ko bahamagariwe rimwe uriya muhamagaro ni impanga pe n'ipaki ese ni gute mpamagare ngo kuba umuhanzi ngashakamo n'umukobwa uzabiryoshya abiryoshya tubundi bankuru nziza ko baririmbye bonyine n'ababyumva uhore basohoka basobetse batya bageze neza hafi y'imodoka yanjye umukobwa bayambonye ambonye abwira umufite ati misha ni pasiteri namubonye nuko kumbwira ngo namuhishe ni ukumuhagara akamuzungurukaho akumya akamukingiza mpaka barunduye ubwo barahise na cya kintu mutwaramo gitari kimeze nk'intuza nk'umu kimwe mubika mu gitari nk'icyo ngicyo urumva ajya hagati ye kandi hari komana yanjye urumva ngo amare guhita mu mwanya mutoya mbona hazamutse undi noneho umuhungu niwe wambonye mbere nawe areba hirya bagenda nk'abenda kugwira ibintu barebye hirya bagenzi icara mama
ndavuga nte ko ibi turimo ni ibiki mu byukuri ikibabaje nuko uyu mujyi wa Kigali urimo urubakwa mu tuntu nk'utwo twinshi tungahe twinshi abajya bagenda uyu muhanda wa Karuruma Gasyata Kabuye Nyacyunga Marenge Rusine kaje vuga seke imana bajya kugenda mwabonye ko umusozi barimo kugenda bawurya badushyira mu mushyamba hejuru mwabibonye asanga gasozi barije basera mu ishyamba none ishyamba ntibaritema ryose huko kagenda badusoseka mu tuzu tutubingaro kandi tutubingaro eh mbese bakora utwimyanya ya babiri babiri deux quoi deux ndavuga numva sha reka mbabwire urubyiruko mu byirukiye muri uyu mujyi mushatse murye muri menge uzava muri uyu mujyi mukajya mu ijuru shaho ibizaborohera yego byoroheye Yesu kubatunganya nimwemera ariko uyu mujyi urimo ibintu byinshi kandi byose birashaka ubugingo bwanyu harimo ibinyoma kugiye muri étude naho kumbe kugenyera usine ubutaha ukava kugiye muri anniversaire y'umwana mugenzi wawe akubwira mama Nyacyonga namwe kandi mwamenye gukuraho telefone no gushyira muri ponderi nk'izo muri Amerika mwarabimenye no kugira nimero nyinshi nk'iz'abajura gira nimero imwe cyangwa nuka byugire zingahe ebyiri nihavaho imwe izimye nibura indi ibiriho n'umubyeyi aguhamagaye ubona uko akubona umwitabe umuhumuriza umubwira aho uri ariko nizere ko azamubwira hazaba ariho koko azamubwira kuri Nyarutarama naho kumuri hehe kaje vuba kugaseke ariko umunsi uzabwira iwanyu kuri hano Nyarutarama mwava amarenge impanuka ikabera usine harya ubwo tuzaguherekeza dutera harya ubwo kwirimbi tuzaharira imbere yihe yemwe abaririmbye bene aho bene uwo muntu wamuherekeza mute mushumba uzasoma uwihe murongo uzasoma kuzuka mwebwe se muzaririmba ko tuzahurira ku nyanda y'ibirahure uhura na kabutindi aho mpure nabo ngabo tuzagenda na kunyanja y'umugezi w'ubugingo na kiza dutandukanya kuko urupfu rutagerayo mwari mutandukanye n'ubu ntabwo yari uwanyu muntu uvuga ko ari Nyarutarama imodoka mutsinda rusine aho hantu haruhura se harahuyera akubwagirije mwagerageze mukezwa ko Yesu amaze iminsi ajyana abantu mubireba nta muhungu yatwariye ahangaha i Kanombe ku gasaraba avuye kwigushesha ari gusezerana uwo munsi saa munani Yesu akamuhitana saa saba n'igice nako saa saba gutyo ntabo muzi bakoze impanuka ibutare kwitaba bavuye mu mafoto ntabyo mwumvise ntayo muzi yaguye ukatu tumanutse mu ndatemwa yego ureba imbere rwa gitima impanuka ikagwa umwana w'umukobwa ugiye gusaza kwa shangazi kwa anti Yesu yaguhitana da ugiremo atagutwaye kandi ugatwarwa nande na satani wakoreraga nawe atwaramo nyine ubwo Yesu aratwara na satani agatwaramo gutyo mbega barapinga ngo gutyo uwibyo undi mugona mutwara umuntu buriya niko satani Yesu wakorana uwibyo undi mugona agira ate namutwara umuntu ruba hangahe Yesu arahafatira abantu ariko abatemeye gufatwa na Yesu satani yajya gute yabafata da kuna mega tatu dusenga Imana kuna mega tatu twese ndabona harabahagurutse rero kandi nge ndumva nimwicere mbabwire nge ndumva nshaka ko ahaguruka umuntu uvuga ati message y'uno munsi nduvari yanjye ndashaka gukora nk'ukorera ubugingo buhoraho sinshaka kuzaburira ijuru navuze kandi nahamije ahaguruka uvuga ati nange Imana imbabarire ndumva nsinzwe n'urubanza mu mutima ubishaka ninde nawe uhaguruka dusenga Imana ngaho ubishaka
urakoze urakoze mushiwacu urakoze nibyo guhera mu kintu kimeze nka address kugira urusanyo nka address kugira eglise nka address no ntabwo turahanga ngo tugira address turahanga ngo tuhategerereze impanda murakoze cyane abumva imana kandi ngiye gusenga urakoze mwene data urakoze nawe murakoze cyane murakoze cyane kumvira imana usambanye ngeso zabwo sinzi ene wabwo itutsi ibone mujinya mahane onganya muri wowe byose ukabibana mu rusengero umwaka umugashira ibiri irindwi icumi murakoze bene data kuhaguruka kandi ijambo ry'Imana rigutsindiye aha ngaha nyine aha ubukiza urubanza buryo niko Paul cyakubwiye abwiye ngo iburyo Kristo duhaniye ahantu nkaha ngo aduhanira kugira ngo tutazahanirwa hamwe n'abisi murakoze mama murakoze cyane Imana ibaho umugisha dusenge rero dusenge ngiye gusengera bahagurutse Mana ndagushimiye mu izina rya Yesu Kristo ngushimiye imbabazi zawe ugirira abantu bawe kandi ngushimiye kwidutungeje ijambo ryawe nkuko ubushaka kudukiza bashiki banjye na bene data bahagurukiye imbere yawe bagirira imbabazi bakureho urubanza rw'ibyaha ngo Satani yabaregaga ubatsindishirize haleluya bagire justification batsindishijwe n'amaraso yawe ijambo ryawe ribabyarira hindure kandi biriya byajyaga bibanesha kuva uyu munsi nabo batangire kubinesha ndagushimiye Kristo imbabazi zawe zibakureho urwo rubanza Satani yekongera kubona icyo barega nashaka kukibaregesha imere nka wa murindi yavuze ngo Satani yanyibukije gukiranirwa kwanjye ashaka kunyihebesha ntumbira mu ijuru nkareba y'umukiza wabinkuyeho byose urakoze cyane urakoze ndagushimiye ngaho wagiriye neza nitoro ryose muri rusange kugira ngo ibi bintu birimo kwanduza bera ibinyobwa byaho ibiribwa byaho imyambaro yaho imifatire y'umubiri byose biriya birimo kwanduza umugenzi ujya mu ijuru wigisha abantu kubibamo nk'abakristo kandi tubitambukemo nk'abagenzi bajya mu ijuru kuko mu ijuru niho iwacu aha mwisi turahanyura nk'abagenzi ndagushimiye kuzadufasha kandi ubwo ndekeye aho ngaho nk'umwigisha ariko umwuka wero ntaceceke ahubwo akomeze kwigisha kandi asobanure birenze iyo nagasobanuye urakoze kubyumvise mu izina rya Kristo Yesu umwami wacu amen.